Meze gute bantu banje, turacyari kuri Kabera series. So guys, rero abahanzi nyarwanda nako bari guhema gutereka indirimbo nziza zirimo ziratwika byatari muri ino minsi indirimbo zabaye nyinshi. Muri gatondo tubwira igitaramo cya The Ben mu Burundi cyabaye cyiza kandi n'abantu benshi baragikunze The Ben yaratwitse byatari. Guys, none mureke tugaruke ku ndirimbo y'umuhanzi bita Butera Knowless. Butera Knowless yaramaze igihe kinini n'andirimbo kubitanze irimo iratwika byatari. Nuko yaramaze igihe kinini na muzika arimo adushyirira hanze. None uyu munsi atuzaniye indirimbo nziza cyane ari kumwe na Yverry. Guys, nanjye yankumye byatari. Iyi ndirimbo ni y'umuhanzi bita Yverry, iri kuri YouTube channel yiwe, bamwita Yverry official kuri YouTube. Mugende murebe ino ndirimbo, mureke ukuntu irimo iratwika byatari. Iyi ndirimbo mwisa yemwe yari imaze kurebwa n'ibihumbi bisaga 5,000 kuri YouTube channel y'umuhanzi bita Yverry. Ino ndirimbo nanjye nayikunze byatari, yakozwe n'umu producer urenze byatari hano mu Rwanda, bamwita Element R, yakorewe muri Country Record. Guys, ni indirimbo nziza cyane rwose, ifite amashusho meza, ifite na audio nziza cyane, nanjye nayikunze. Namwe mujye kuri platform y'umuhanzi bita Yverry, nawe muramuzi, yakoze indirimbo nziza cyane na zizo ziri kuri channel yiwe. Guys, mwoke ino ndirimbo tu supporting byatari. None mureke tubumvishe ino ndirimbo nziza cyane bayise Njyenyine y'umuhanzi bita Yverry kumwe na Butera Knowless. Mwumve ukuntu irimo iratwika byatari. Sinari nzi ko mbura keya, ibi bintu ni byari feya. Guys, ni indirimbo nziza cyane bayise Njyenyine. Bakoze kureba ino video ni kuri Kabera series. Ikintu cyose kiri trend mu Rwanda, amakuru agezweho, update za mbere, trend za mbere, lyrics za mbere ni kuri Kabera series. So guys, rero ikintu cya mbere, like, comment, share, bya byose urakenewe. Kandi guys, ikindi kintu tibagirwa, remember to subscribe mu kane sub mu tremere. Buri kantu kose kagezweho ni kuri Kabera series, trend za mbere, lyrics za mbere. So guys, rero umuntu adutwikire, umuntu adusharingire, twiga amakuru nakagaruka. Indirimbo nziza cyane ya Butera Knowless ari kumwe na Yverry, bayise Njyenyine, turi kumwe